Abo bakinnyi nayo ni ikipe nziza, mu bakinnyi- ikipe ibonana neza mu by'ukuri. Narebye match yabo ya mbere bakinnye nijoro, abantu babonye muri Stade Amahoro, ikipe itadegaja. Yakinaga neza. Axel niwe wabajije ikibazo gikomeye ngo ikipe yo mu Rwanda bakuramo abakinnyi icyenda ikajya mu irushanwa ikitwara nk'uko Azamu yitwaye. Biragoye cyane, biragaragara ko Axel asigaye abaza ibibazo bikomeye gusa. Abambere batangiye ngo ntituvuge ngo umukinnyi ngo wa Rayon waza muri batanu wa national, none ejo bundi yikore ambaza ikibazo gikomeye nanone ngo niyo ikipe yo mu Rwanda bakuramo abakinnyi icyenda ikajya mu irushanwa mpuzamahanga. Wamusubije iki? Nta kibuze, nagutegereje. Bafite abakinnyi benshi nk'aba ngaba, James Akominko bari gukina. Umutoza Fly Benga akihagera Ubusanzwe ari abasimbura. Yasanze barabahaye amasezerano, ariko ubundi ngo ntabwo abemera. Ese ubundi Akominko ntibigeze gutekereza kumutiza muri Rayon, ntimubyibuka? Bano ba Fuentes, bano ba Eva Meza. Fuentes Mendoza. Fuentes Mendoza ni abakinnyi nyine, na bano ba TSA ntabwo yifuza ko bakabaye bakiri muri Azam. Ubundi muri ekipe Aravuga ngo- nationale bari bafitemo Pascal Musindo, umudefanseri Usajo Mwayikenda arazwi cyane Nyine kapiteni. kuri ku ruhande rw'ibumoso, Idi Nado hagati mu kibuga, Faisal Salum Feitoto, Nasr Mohamed, Nasr Hamud ndetse na Abdul Salman rutahizamu bakinnyi batandatu. Unabanzamo, ariko nyine agaragaza nyine uburyo amakipe yitabiriye iyi nkera y'abahizi, amakipe ari hejuru, birumvikana ko niyo mpamvu wenda APR inasoje nta manota ibonye. Ikindi kintu wenda APR ikuyemo, ntekereza ko inkera y'abahizi yakabaye ngarukamwaka, ikajya iba nyine buri mwaka mbere yuko saison itangira, kubera ko nyine babafasha gukora iyo pre-season. Biragaragara ko pre-season iri gukorwa wagira ngo ni competition. Urebye uburyo amakipe aba yakaniye ikeneye amanota, ntabwo wamenya ko ari imikino ya gishuti. Ariko no ku ruhande rw'abafana navuga ngo nka 70% byari byiza. Urebye abafana bazaga kuri Kigali Pele Stadium, niyo twose tuvuga tuti nyamara Kigali Pele Stadium iragendetse, cyangwa se kuyitabiramo biri korohera Abanyarwanda kurusha uko bajya muri Stade Amahoro. Ntabwo uri buvuga ko Stade Amahoro atari nziza, ariko nyine ntabwo abantu barayisangamo ngo biborohere kujyayo, kuko urebye uburyo baza kuri Kigali Pele n'uburyo ku Mahoro bari kuba bake, haracyarimo intera. Ahubwo Pele irakubeshya, ubwo Pele ni kimwe cya gatanu cya Stade Amahoro. Niyo haza kimwe cya kabiri cya Pele uba ubona ari benshi, ariko kuko ari gato, kuko nk'abafana bari ejo muri Stade Amahoro bajyanye mwa Pele wabona baje. Nicyo mvuga, ariko abafana byari byiza ku bafana, twabibonye muri Kigali Pele, Kigali Pele, kuko iyo Kigali Pele iza kuba itarajyaga yuzura, twari kuvuga ngo abafana bari bake. Ariko ntiyigeze yuzura. Ariko Kigali Pele abafana ntabwo barimo. Ntabwo yigeze yuzura ya side ya Oya, niko yuzura. Ya side, oya, ntabwo ari kuriya. Oya, niko yuzura. Ntabwo ari kuriya Abiberi. Tuzi Kigali Pele yuzuye kuri match ya match y'igikombe cya shampiyona. Mwibuka APR bayiha igikombe cya shampiyona? Ntimwibuka hari haje uwe muhanzi Riderman gutya? Uribuka ubundi kuri kugira ngo ubone ko Pele yuzuye nuko muri kane huzura ya side yo hirya, wa muryango wo kwa Batomo urawubona? Yego. Iyo hatuzuye nta kintu kiba Basame kirimo. Kigali Pele habaga hari abafana bake. Oya, nta Ariko reka tube mu bya Kigali na Stade Amahoro. Njye nabibarije ikibazo, mumbwire ibintu APR ikuyemo kuko yabaye iya kane. Ibya stade tube tubiretse. Nyine ibonye ko ushobora gutegura pre-season ikitabirwa n'abafana. Abafana baje ari pre-season, njye rwose nta kibazo mfitanye nabo, nabonye bari abo bari bahagije. Byo ngo Stade Amahoro ngo harimo bake, nyine nabo muri pre-season wenda wavuga ngo bazo ubutaha bazabe benshi kurushaho, ariko ngira ngo pre-season iteguye bwa mbere, inkera y'abahizi bwa mbere, ukabona abafana bazaga, njye nabonye rwose coup de chapeau. Wenda haracyarimo akantu ko kongeramo, ntabwo twavuga ko byari 100%. Ni byinshi byo kongeramo ibere kugira ngo abafana babe wenda bahari. tugendeye mu myiteguro. Ni ukuvuga ngo igihe cyo nshaka cyo kongeramo. APR ifite byinshi byo kongeramo. Reka twumve Oya. Sami. Icya mbere Ku bafana. Icya mbere, reka mve ku bafana. Wenda abafana bose APR bahamagara ntiyajya kubavana mu rugo ibabwire ngo nimuze. Oya, ariko ihamagara no ku bijyanye no mu kibuga, tabahamagaye se baza. Nko ku munsi w'ejo wagira ngo ibintu byose babipangiye aho. Ibintu byo gushimira abayobozi b'amakipe bamwe ntibaboneke, ugasanga bari guhamagara umuntu ntibazi niba nahari. Hari umuyobozi bahamagaye wa polisi, turibaza se bundi arahari, ugasanga ntahari. Ugasanga mu buryo bwo kwerekana ngo nimero zizakoreshwa, swati ni ibintu bibiri: vuga uti ndakoresha wenda ihodire kugira ngo ndavuga abanyezamu, njye mu badefanseri, njye mu bo hagati, njye mu bataka. Urahamagara nimero imwe ugahita wikoza kuri 27 ya Ruboneka. Ibyo bintu ni ordre croissante, ni round robin, nk'uko imikino yari imeze n'ibiki. Ibintu byitwa imyiteguro n'imitegurire yari irarushanwa ntabwo ryari 100%. Ibi rimwe na rimwe ugasanga aka kanyeri ngo kakurashinze, ngo sinzi ibiki. Ibijyanye n'imyiteguro n'uburyo bamamaza ama match yabo, cyangwa ngo match ngo ari saa 11, ariko ngo Manchester United ngo izakina ngo match igiye saa 9. Premier League tuzi fixtures kuva mu kwezi kwa munani, oya, I mean kwa gatandatu. Wowe uri kuvuga ngo Premier League wagira ngo niyo bahindengije ako kanya. APR ikintu cyitwa imyiteguro sinzi abo bafatanyije. Ubutaha nibabisubira bakazana amakipe meza, nashimye ko harimo na Azam iri kwerekana match zabo, bazameriyore cyane ku bijyanye n'imyiteguro. Hanyuma muri pitch, irushanwa riberetse ukuri kwa nyabyo. Twarabivuze hano ngo APR ikomeye ahandi hose, yaguze abakinnyi bose, ariko mu izamu ntabwo ari sawa. Itsinzwe ibitego kamfate match ebyiri, itsinzwe ibitego bine, I mean bitatu by'umunyezamu. Biriyo bitsinzwe ari muri knockout stage, ari kuri Pyramide ntiwabyishyura. Utsinzwe bitatu, Pyramide igakubonamo bitatu by'amakosa y'umunyezamu, byakugora ngo ubone bine, kuko n'ikimenyimenyi itsinzwe ibitego byinshi kuruta ibyo yinjije muri irushanwa ry'amakipe twavanga ari locale, nta zamu itazakina Champions League. Bivuze ngo ikintu cyitwa imyiteguro ndetse n'ubujyanye no kuri squad yabo, berekanye ko abakinnyi hari imyanya nyine itari yanoga, cyane cyane mu izamu n'uburyo bw'imidefandire ntabwo None se APR Sami, iranoga. Muri qualité niho urimo kuvuga, kuko abenshi baravuga yuko muri qualité APR nta kibazo ifite. Babishingira kuki, ko qualité tuzirebera mu kibuga, tukaba tumaze kubonamo amakosa ari individuel menshi? So ubwo wowe muri qualité APR ifite ikibazo? Nk'ibitego byo kuri igitego cyo kuri Polisi cyarangiye, ikosa ni irya Omborenga n'umunyezamu Ishimwe. N'iki muzamu Omborenga rwose wamutayemo. Nimugoroba. N'iki muzamu ni Ishimwe Pierre rwose wenyine, 100%. Nimugoroba. Soane n'umuzamu. Nimugoroba ninde nande? Soane n'umuzamu, ibitego bibiri Soane n'umuzamu. Aha, none se qualité turayirebera ku gihagararo? Sami, kiriya kintu cya Soane n'umuzamu tugisobanuye neza. Bavuga ngo umuzamu yahaye Soane umupira, Soane arawumusubiza, ariko ntiwagera ku muzamu. Ikosa rya mbere mari afite, iyo utanze ballon ukurikira action. Ntabwo iyo utanze umupira mu kibuga biba bisa naho birangiye cyangwa match irangiye. Uvuga ngo utanze ballon, urayikurikira kugira ngo wenda igihe umukinnyi yabura ikindi gisubizo cyo gukoresha ballon ayigusubiza mugakinana. Ariko yatanze ballon asa n'aho abivuyemo, bayimugarurira bisanga ntabwo ari tayari. Iryo ni ikosa rye. Uwo bita Mugabo Alex Rigaragara. ko atamwigisha ibyo bintu? Yagaba yabize, amaguru ye ntabwo ari gukora neza. Ariko noneho ikosa Oya. rikomeye cyane. Uretse gato, uretse gato. Ah, boss. Yabyishe nibyo. Kerema bamukuyemo, bashyiramo Soane Pierre, ko batamukuyemo ngo bashyiremo undi turebe? Erega Pierre yarabivuze, sinzi igitangazamakuru baganiraga, bamubaza ati: "Ubu Adolphe naje kukwicaza?" Pierre aravuga ati: "Adolphe kwe?" Ati: "Kwa Adolphe ati, namwe murakabya." Aseka cyane nyine, urabona ko yamaze kwizera ko ari ugomba gukina. Bigomba gukosoka rero. Hanyuma Soane nawe, bavuga ngo iyo umuzamu aguhaye ballon, aravuze ngo kina dukine tujya imbere, ntabwo bayiguhaye ngo uyimusubize. Bavuga ngo kugira ngo noneho ukine ujya imbere, unayimusubije nabi wimagina ko ahari baza kubatsinda igitego. Ariyo Soane muri iyi nkera nawe yari ari hasi, yaba hari match bamuhaye abanzamo, bakinaga Soane na Polisi, abanzamo wenda Nduwayo Alexis, ubona ko ari hasi. Vuga ngo hari amakosa Soane agira yo gutanga ballon ahantu hatariho. Murabyibuka babatsinda ibitego bibiri mu gice cya mbere, ikipe ya Mukura. Mukura batsinda bibiri byihuse bya Boateng Urumva. Mbezi, yari amakosa ye. Soane, iyo over confidence twavugaga kuri Ishimwe Pierre Mario, kuri Soane noneho wowe ho biranyurana. Soane yitakarije icyizere. Soane yaje ari umukinnyi mwiza, yaravuzwe cyane aho yagiye aca, umunyasenegal wazamutse neza, mu défenseur mwiza uhenze, byinshi cyane. Ariko nyuma y'aho amaze kubonera ko afite iyo statut y'umusimbura, hakoreshwa Clement na Yunusu, Kuba hasimbuje. Soane nawe yacitse intege mu by'ukuri, yabaye déconcentré. Uba ubona ko nyine mu kibuga asa nkaho utwo dukosa usa nkaho aba asa nkaho ari distrait, ubona arangaye, gufata ibyemezo, ukabona ko ari mu mukino nyine, ubona ko atarimo neza kubera statut nyine y'ubusimbura, avuga ati: "N'ubundi ntabwo ndakinnye, ariko ejo sinzagaruka, sinzabanza." Yeah. Hanyuma ngewe ahandi nabonye bakinnyi bavuga ngo ntabwo bameze neza. Urebye nka Dao Memel Dao, wenda bijyanye n'ikibazo cy'uburwayi yahuye nacyo cyo kurwara malariya. Duheruka Dao wo muri match za gishuti kuri Gasogi na za Gorilla, ariko ngira ngo nyuma yaho Dao ntabwo ahagaze neza. Urebye nka match yakoze ku munsi w'ejo muri Stade Amahoro, ikibuga cyiza, ikibuga kirambuye, Baramujishe, ari kumwe na bimwe médiane nziza, bifatika. Baramujishe. Bamwe bamaze kugaragara ko Dao wakinnye homme à homme, ibi byo kumuhagararaho n'umuhe ama espace yo gusabamo ballon, biragoye cyane ko yakina ballon. Ahubwo Icyo reka kintu kigaragaye. nitangire credit ku Mugande. Umugande batangiye kumuvugaho ngo urabona Umugande. Ateye ubwoba, rero ntabwo Umugande. Ateye ubwoba. Ronald Sekiganda. Hafi, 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 hafi. Aha. Amuvuze hano. Nta kindi mvuga, ariko nizeye ko abamuhera yambaye 19 bamureba n'igihagararo cya metero 2. Nyagasani. Nizeye ko Byaragiye. bamubonye arafunga ballon, Kiyungu mu kabati. arasaba ballon, hari abakinnyi babiri imbere ye, akayikontorora, akayitanga aho agomba kwita. Ronald Sekiganda abanza bo muri Uganda kuri Nizo nahise nabivuge. Ubundi Sekiganda- Ibintu bya pasi, ibintu ngo bya Dawuda, munyize, munyize. Mubwire kuri iki kintu rero, mubwire kuri iki kintu. Abafana ba APR benshi iyo muganira babwira yuko ngo umutoza ngo kuva igihe yaziye ntabwo arabasha kubona 11 koko, kuko buri gihe byibuze ababanzamo be muri iyi mikino y'inshuti yose akinnye haba hahindutsemo bake. Nk'ubu ngubu uyu Muganda none Hakim. Hakim yitwaye neza kuri Polisi nubwo batsinzwe, ariko ejo No muri match ya Padre na Masere yakinye neza. Yakinye neza, ariko ejo yaramwicaje. Hari ibintu ari guporopoza mbona bitazakunda. Kuri APR ifite abakinnyi b'abase baba. Baba fullback navuga ngo batazamuka cyane mu buryo buhoraho ngo bagendere rimwe bongere bagaruke. Ntabwo wakina ekipe itagira umuwinger, kuko nanone muri médiane aba yashyizemo abacasseur twakwita ko ari babiri, hanyuma aba agashyiramo umuntu umwe witwa Mameri Dawo, tumaze kuvuga ko nawe iyo bamumaritse adashobora guporopoza byinshi. Bivuze ngo niba ufite Mamadou Sy yakora pressing n'ibyo ku ruhande rwe, ukabona biri kugenda. Mais noneho iyo ubyishe ugashyira Ouattara mo hagati yabo, Togwi ugasanga ari gusabira ku mpande, usanga ubwo yagarutse hagati mu kibuga nawe ko imipira itari kumugeraho neza. Njye ntekereza ko muri ino système afite abawinger beza kandi bazi no gutsinda, yaba Denis Omedi yabaye top scorer wa shampiyona ya Uganda ari muri ekipe ya Kitara, wamushyize ku ruhande yakora ubuwinger akanatsinda, yaba Gilbert Mugisha aba yihuta, yaba Hakimu Kiwanuka yerekanye ko muri Chaba ya Power Dynamos ashobora kuba yakwirukanka akaba yagira. Afite abawinger benshi. Kuki atatekereza Ouattara, ko n'ubundi asanzwe ameze nk'umwataka, agakina wing imwe, hanyuma akaba yanagufasha no gutsinda, agashaka rutayizamu hagati ya Togi ndetse na Mamadou Sy ujya ku 9?